Twongeye kandi kubiyegereza bene data kuri uyu murongo wa Masomo TV kugira ngo tubane mu ijambo ry'Imana. Tudatinze dusome ijambo ry'Imana mu gitabo cy'Itangiriro igice cya mbere n'umurongo wa mbere n'uwa kabiri. Haravuga ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Umurongo wakaruka bavuga ngo isi yari itagira ishusho, yariho ubusa, umwijima wari hejuru y'umuhengeri, maze umwuka w'Imana yagendagendaga hejuru y'amazi. Aya magambo niyo twakomeje kuganira ubushize, kandi nkuko twabasezeranyije ko nibikunda tuzakomeza kwiga igitabo n'ikindi. Uyu mwanya turashaka kwiga iki gitabo cy'Itangiriro kuko twabasezeranyije ko tuzakomeza duhereye mu gitabo cy'Itangiriro. Iki ni igitabo cy'Itangiriro kitubwira itangiriro ry'ibisi n'ibintu n'abantu. Uyu murongo dusomye uratubwiye ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi. Imana imaze kurema isi, bitekerezwa ko iyo si Imana yaremye mbere ariyo si yabagamwo Rusoferi akiri marayika w'umucyo, atarahinduka Satani, atarahinduka umugome. Iyo si niyo yaratuyemo, iyo si niyo yabagamwo, ayoboye abandi bamarayika bakajya imbere y'Imana kuyiramya no kuyihimbaza, kuko nicyo Imana yari yarabaremeye. Habe n'umuntu nicyo yamuremeye, yaturemeye kuyiramya no kuyihimbaza, ngo nitubona ibyo yaremye imirimo y'intoke zayo tuyizamurira icyubahiro, kuko niyo ishobora byose. Uze gusoma Zaburi y'19 kugira ngo bizaguheshe kumenya kuramya Imana no kuyihimbaza. Uza witegereza iby'Imana yaremye, hanyuma yabwo nawe wirebe. Rero biravuze ngo mbere na mbere Imana yaremye ijuru n'isi, ngo imare kuyirema iyo si iyishiramwo uyu mugabo Rusoferi, yari marayika w'umucyo, niwe wajyaga kuramya Imana no kuyihimbaza. Ariko ngo bukeye ubwo bwiza ngo Imana yamuremanye bumutera kwirata, bumutera kwibona no kwishira hejuru, aravuga ngo reka nawe asanga Imana bicarane nayo, ngo abamarayika bazabaramya bombi. Ariko Imana iramubwira ngo ya nakuremeye kundamya, ntabwo waremeye kuramwa wewe. Ngo kubera iyo mpamvu Imana ngo iramuca, ngo imare kumuca, ngo ajyana n'igice cya gatatu cy'abamarayika, iyo si Imana iyirenzaho amazi. Uyu murongo wa kabiri uvuze ngo isi yarimo ubusa, amazi yari hejuru y'isi, umwuka w'Imana akagendagenda hejuru y'amazi. Ibi byabaye Satani amaze gucibwa. Isi Imana yayirenjeho amazi, umwuka nawe aragenda atura hejuru y'amazi. Nuza gusoma ku murongo wa gatatu niho usanga Imana yaratangiye kandi kurema. Imana yongera kandi kuvugurura iyi si. Reka mbabwire ko iyo si ya mbere yari yarenzweho n'amazi, iyi yindi turiho Imana irayivugurura, iyitunganyiriza umwana w'umuntu. Imana ngo imare kuyimutunganyiriza, Imana iyimushyiramo. Iyishyiramo nde? Iyishyiramo Adamu na Eva. Reka mbabwire ko usomye kino gice cya mbere n'icya kabiri cy'Itangiriro, ibi bice byombi bitubwira uko Adamu yabaye muri Edeni. Bizabivuga ngo cyari igihe kizira icyaha ku muntu. Imana imaze kurema Adamu ikamushyira muri Edeni, cyari igihe kizira icyaha, atarakora icyaha, kandi Imana yazaga kumusura. Imana yazaga kumusura, Imana ikamwidirirwa, Imana ikamusura nimugoroba, ikamusura mu gitondo. Cyari igihe kizira icyaha.
kandi Adamu iyo aza kuguma muri ubwo bushake bw'Imana ntacumure, n'uyu munsi abakiriho, n'uyu munsi abakiriho, kuko Imana yamuremye ngo imare kumurema ibahesha umugisha, irababwira ngo babyare bagende bororoke buzure isi. Hari abantu benshi baza batekereza ngo yenda kubyara kwa Adamu ngo cyatumye abyara kwatewe n'ibyaha. Oya, iyo ataza gukora ibyaha aba yarabyaye kandi bakororoka. Ariko amaze gukora icyaha, Imana imwirukana muri iyo ngobyi ya Edeni. Nta kindi kiza gitandukanya umuntu n'Imana. Rero reka mbabwire ko igice cya mbere n'icya kabiri biratubwira ngo ni igihe kizira icyaha ku muntu. Igice cya gatatu cy'itangiriro ukagera mu gice cy'icumi kitubwira igihe cy'icyaha, Adamu amaze kwirukanwa muri iyo ngobyi, icyaha cyinjiye mu isi. Ngo kimare kwinjira mu isi kizana urubanza ku muntu. Ariko Imana nanone ntiyarekeraho, ikomeza guhendahenda umuntu imwinginga. Ntiyabikiza ku mugaragaro ngo bayibone, ariko noneho ikavuganira n'abantu mu bitekerezo byabo, akaba ari Imana ivuganira nabo. Bizavuga ngo cyari igihe cy'ibitekerezo. Igiswahili kivuga ngo ni wakati wa zamiri, mtu aliongozwa na zamiri. Zamiri nizo zazaga zibabwira ibitekerezo, niyo byazaga babwira ngo nibakora iki bareke iki ngiki. Kandi muri icyo gihe cy'ibitekerezo hari abantu babyumviye bakora iby'Imana ishaka. Umugabo witwa Enoke wimuwe akajyanwa mu ijuru adapfuye, yagiye mu gihe cy'ibitekerezo. Yumviye ibitekerezo, umutima ukamubwira ngo iki ni kibi akakireka, umutima ukamubwira ngo iki ni cyiza akagikora. Kubera iyo mpamvu ngo butuma yumvira Imana. Imana iramukunda, Imana iramukumbura, Imana iramutumira, arazamuka ajyanwa mu ijuru, agenda adapfuye. Muri icyo gihe cy'ibitekerezo nicyo gihe Nowa nawe yubatse inkuge, yumva umutima umubwira ngo imvura izagwa, none wibarize inkuge uzahungiremo. Cyari igihe cy'ibitekerezo. Ni ukuvuga ko abantu bo muri icyo gihe bazacirwa urubanza rukurikirana n'ibitekerezo byabo, kuko abo mu gihe cyabo abumviye ibitekerezo bakize, abatarumviye ibitekerezo baciriwe urubanza. Rero nimuza gusoma igice cya gatatu cy'itangiriro umurongo w'15. Uwo murongo niwo murongo mukuru ugize Bibiliya. Imana yaravuze ngo mu rubyaro rw'uyu mugore ruzagukandagira umutwe. Ni Satani amaze gucumuza Adamu n'umugore we Eva. Imana yaje gushaka Adamu ngo yumve imirindi y'Imana, ngo atinyishwa nuko yambaye ubusa. Niko muzamusoma ngo aragenda arihisha. Hanyuma Imana iramuhamagara iramubaza ngo ese urihe? Undi aravuga ati nakumvise ndahunga. Imana iramubaza ngo ese wariye cya giti nakubujije? Adamu yiregura avuga ngo wa mugore wampaye. N'uyu munsi wa none iyo niyo kamere muntu. Iyo umuntu bamubwiye bati wakoze iki niki, aza yiregura avuga ngo byatewe n'izi mpamvu n'izi ngizi. Kuva Adamu atanze iryo jambo n'uyu munsi riracakurikiranye abanyamubiri. Umuntu bamubwira bati dore ibyo wakoze, akavuga ngo nabitewe n'iyi mpamvu. Adamu yiregura avuga ati ni wa mugore wampaye. Umugore nawe yiregura avuga ati nanje sinje, n'inzoka yanshutse. Imana iravuga ngo kubera ko wakoze icyo wanzoka we, uhereye none ubaye ikivume, kandi uzaza ukururinda hasi, uzatungwa n'umukungugu. Bibiliya ntizitubwira niba inzoka yazaga igendesha amaguru cyangwa se yazaga iguruka, ariko gukururinda hasi kw'inzoka ni igihano yuko yacumuje umuntu. Kandi Imana irayibwira ngo ibiryo byayo izazirya umukungugu. Irongera irayibwira gutya ngo hagati yawe n'uyu mugore, hagati y'urubyaro rwiwe n'urwawe wanzoka we, mpashize urwango. Urubyaro rw'uyu mugore ruzagukandagira umutwe,
nawe uzarukomeretsa agatsinsino. Icyo ijambo ry'Imana rivuze mu rubyaro rw'uyu mugore, uyu ni Kristo wari kuvuka, niwe uzaza gukandagira inzoka umutwe mu rubyaro rw'uyu mugore. Byerekanaga ko Yesu azabyarwa n'umugore, atazabyarwa n'umugabo. Muzi ko Yesu yabyawe n'umugore udafite umugabo. Ni uyu nguyu waje gukandagira inzoka umutwe. Reka mbabwire ko Imana mu kurema Adamu yamenye ko nimara kumurema ikamushyira mu isi ko Satani azamucumuza. Imana ishaka umuti w'icyo gicumuro, umuti wacyo uboneka mu mwana wayo. Imana imutanga isi itararemwa. Reka mbabwire, gutangwa kwa Yesu kuza kuducungura, Imana yabikoze itararema Adamu. Yamenye ko izarema Adamu, imenya ko Satani azamucumuza. Imana ishaka umuti w'icyo gicumuro, umuti wacyo uboneka mu mwana wayo. Imana iramutanga. Nimuza gusoma mu rwandiko rw'Abefeso igice cya mbere umurongo wa 4, iravuga ngo Imana yadutoranyije muri Kristo Yesu isi itararemwa, ngo kugira ngo tubabera tutariho umugayo. Mu rwandiko rwa Petero nanone wa mbere igice cya mbere umurongo wa 20, haravuga ngo uwamenywe n'Imana kera isi itararemwa, ngo yerekanywe ku mperuka y'ibihe ku bwacu. Ubundi kandi mu gitabo cy'Imigani igice cy'8 umurongo wa 22, uraza kuhasanga havuga ngo Uwiteka mu itangira ry'ibintu bye yarangabiye, yaranimitse, ataragira icyo aremwa, nari kumwe nawe kandi bineza. Usomye igitabo cy'Imigani ibice 8 umurongo wa 22, haravuga ngo Uwiteka ataragira icyo arema, narimitswe, naragabiwe, nari kumwe nawe, ndi umukozi w'umuhanga, kandi bineza neza byanje byari ukubana n'abantu. Ibyo uwo ni Kristo, kuko Imana yari yaramuteguye kera ko azaza hano mu isi. Kuko twari tuvuze ko hariya mu rwandiko rwa Petero wa mbere igice cya mbere umurongo wa 20 haravuga ngo uwamenywe n'Imana kera isi itararemwa, ngo ariko yerekanywe ku mperuka y'ibihe ku bwacu. Rero igice c'11 cy'igitabo cy'Itangiriro kitubwira ubutegetsi bw'abantu. Abantu bavuye mu nkuge bashizeho ubuyobozi ku isi, bimika umugabo witwa Nimurodi wo mu muryango wa Hamu. Uwo niwe wategetse bwa mbere ku isi. Arategeka, niwe watanze inama yo kubaka umunara, bati twubaka umunara tuzamuke tugere ku ijuru. Barubaka, ngo bamare kubaka, Imana ngo yitegereze, ibona ko icyo gitekerezo kitayivuyemo. Bibiliya iratubwira ngo isenya uwo munara, kandi itanga igihano cyo gutandukanya indimi kw'abantu. Icyo gihe abantu bavugaga ururimi rumwe, ntituzi niba ruruhe rurimi rwavugwaga, nimba ruruhe cyangwa se rwaraburiyaho, ariko abantu bavugaga ururimi rumwe. Ariko kubera iyo mpamvu Imana itatanya indimi z'abantu, ngo bamare gutatana, abantu barasandara bakwira isi. Ubwo bumwe butandukanywa n'icyo cyaha. Ariko twaza gusoma mu gitabo cy'Ibyakozwe n'Intumwa ibice 2, umunsi umwuka wera yururutse yagaruye bwa bumwe, kuko abari bahateraniye bose bumvise intumwa zivuga indimi z'abiwabo. Nta muntu wagombeye gusobanurirwa keretse umuntu wese ariko yumva bavuga ururimi rw'iwabo. Baratangara batari ko se aba bantu bose kari abanyegalilaya, none ko bariko bavuga indimi z'iwacu.
impamvu zabyo byari ko byerekana ubumwe bw'itorero, kuko icyarizanye ari uguhuza ziriya ndimi zose zikavuga kumwe, zigatekereza kumwe, kuko intego y'ubutumwa bwiza ni ukuduhuza kugira ngo twese tuzongere kandi tubumwe, tujyanwe mu bwami bwo mu ijuru. Rero waza gusoma ibice 12 by'igitabo cy'Itangiriro ukagera mu gice cya 50, hatubwira itangiriro ry'ubwoko bw'Isirayeli. Naho niho ubwoko bw'Isirayeli butangirira, abandi bose bagasigara bakitwa abanyamahanga mu rurimi rw'Igiheburayo, abantu batazi Imana, abantu Imana yaretse. Tuhabona gusa umugabo Aburahamu, Imana yahisemwo, Imana iramutora, imutoranya mu bandi, imugira inshuti yayo, imugira ubwoko bwayo. Bavuga ko yari afite wa mutima nama, umutima wo kumvira, nk'uriya Enoki yari afite, nk'uriya Nowa yari afite, butuma Imana imuhitamo. Kuko bene data, reka mbabwire, kuko n'ubukirisitu bwacu ntabwo ubukirisitu n'ubw'umuntu, ntabwo ari ubw'abantu. Nukora ibishimwa n'Imana, Imana izakujyana mu ijuru. Nukora ibishimwa n'Imana, kuko umuhanuzi Yeremiya yarabwiwe ngo nukura ibigawa mu bishimwa uzahinduka akanwa kanjye. Nukura ibishimwa mu bigawa uzahinduka akanwa k'Imana. Nukora iby'Imana ishaka, Imana izagutoranya. Imana ihamagara Aburahamu, imuhindura ubwoko bwayo. Usomye igice cya mbere, igice c'12 cy'Itangiriro, ukagera mu gice cya 50, nta wundi muntu uvugwamwo, ni umuryango wa Aburahamu. Imana rero iramuhamagara, Imana iramujyana, imuhindura ubwoko bwayo. Muri uko guhamagarwa kwe, nawe yarahagurutse ngo aze guhaguruka, ahagurukana na Loti Imana itahamagaye, baragenda bagirana ingorane iriya mu nzira. N'uyu munsi nabwo imihamagaro ya benshi nuko Imana iri mu guhamagara abantu, nabo bagahamagara abandi Imana itahamagaye, bakababizaniye ikibazo. Ariko guhamagarwa n'umuntu ku giti cye, kandi iyo umuntu yahamagawe n'undi agahamagarwa, imihamagaro irahura. Ariko iyo umuntu yahamagawe nawe agahamagara abandi Imana itahamagaye, habamwe ikibazo. Kuko Aburahamu nawe Imana yamuhamagaye ngo aze guhaguruka, ahagurukana umuhungu wabo, ngo bagere iriya mu nzira, bigirana ikibazo. Amasezerano ya Aburahamu aratinda, kugeza ubwo yashatse undi mugore Imana itamuhaye, nawe butuma azana ikindi kibazo ku bwoko bw'Isirayeli. Uwo ni Hagari, waje kubyara Ishimayeli. Nabwiye ngo n'ubu Isirayeli n'urubyaro rwa Ishimayeli ntibazabahuza, bitewe n'iki? Bitewe n'uko Aburahamu yarenze ku masezerano. Burya rero kumvira amasezerano, kandi amasezerano y'Imana azatinda, ikindi kiza kiyatinza ni ugukiranuka kwacu. Iyo ukiraniwe amasezerano arahagarara, ariko iyo ukiranutse amasezerano araza, kuko inzira zisohoza amasezerano ni ugukiranuka ku muntu. Ariko iyo ukiraniwe amasezerano arahagarara. Imana ntizihinduka, ariko wewe iyo uhinduye gukiranuka kwawe, amasezerano y'Imana arahagarara. Icyatumye amasezerano ya Aburahamu n'Imana agenda atinda, byaterwaga n'ibyo Aburahamu yagiye ajyamo byinshi. Muzi ko Imana yamuhamagaye, aragenda ngo agere mu gihugu cy'i Kanani, inzara iratera, aramanuka ajya mu Egiputa, ngo agere mu Egiputa avuga ko Sara atari umugore we kandi ari umugore we. Ibyo byose byari by'amasezerano. Inzara yarateye, aramanuka ajya mu Egiputa. Iyo tubishize mu buryo bw'umwuka, ni igihe umuntu yageze intege nke, ni igihe umuntu yabaye umunebwe, icyo gihe azakora ibyaha, azayongera kandi agakora ibidakorwa. Bwa bundi rero ibyo nibyo bizabitinza amasezerano yawe. Ariko iyo ugumye ku murongo neza, amasezerano Imana iziyasohoza. Igihe cyarageze, Sara abyara Isaka, hanyuma yabwo
Imana iza kugerageza Aburahamu kugira ngo ayitambire Isaka nk'igitambo. Imana kwari ukugira ngo irebe ko Aburahamu ayikunda, kugeza ubwo yashoreye Isaka aza kumutamba nk'igitambo. Imana iramubwira ngo ndabimenye kuko nkunda, kuko burya rero Imana izitubwira ngo nkunda bankunda, kandi abanshakana umwete bazambona. Rero igitabo cy'Itangiriro bene data, ayo niyo magambo kiza kitubwira. Twababwiye ko iki gitabo cy'Itangiriro kitubwira itangiriro ry'isi, katubwira itangiriro ry'ibintu n'abantu, katubwira itangiriro ry'icyaha n'itangiriro ry'agakiza n'itangiriro ry'ubwoko bw'Isirayeli. Kugira ngo umenye ibyo ngibyo ugomba gusoma iki gitabo, kandi nugisoma gizagira icyo bikugezaho. Ngaho Imana ibagirire neza, Imana ibahereza umugisha. Ni introduction, ntabwo twokwinjira igice n'umurongo, ariko ni ukugira ngo tubahe umurongo, cyangwa se tuguhe umurongo mwene data, kugira ngo uzakunde gusoma iyi Bibiliya, uzuyisoma umenya icyerekezo aho turi ko tujya. Ngaho Imana nibagirire neza, nibaho umugisha muri Kristo Yesu. Amen.